Banje kubasuhuza cyane. Yesu abaho umugisha kandi nizere ko mwagize umunsi mwiza cyane. Kuri uyu munsi dushimye Uwiteka Imana yuko yaturinze, kandi dushimye Uwiteka Imana yuko yaturengeye, we nyiri imbaraga kandi we nyiri maboko, kuko akomeye cyane, ikindi ashobora byose. Reka rero njye mbagezeho iyerekwa nagize bwo nariryamye. Nagize iyerekwa rikomeye cyane, ngira ngo dusangire kandi ngire ngo mubone uko mukomeza kuyobora abana banyu ndetse mu bintu byinshi bitandukanye. Ariko mbere y'iri yerekwa reka dusengeho nk'amasegonda make kugira ngo mbone ubutambutse yerekwa. Mwuka wera w'Imana ndamusabye aze kunshyigikira. Data wa twese, ganza utegeke, uduhe umwuka w'ubwenge kandi utweze dutunganye. Uyu mwuka wawe naze ategeke kandi ayobore, atubwire uko twavuga ibyawe, kandi iri yerekwa nyemerera rizagere ku bantu benshi cyane, bazarushaho kugira ubwenge mu buryo bufatika cyane. Urakoze Kristo, reka tugukiranukire kandi nawe tugire neza muri byose, mu izina rya Yesu imbaraga zibane natwe, amen. Turacyashima Uwiteka Imana ukomeje kuturinda kugeza uyu munsi wa none. Nitwa Yves Munyaneza, mbanje kubasuhuza. Ikintu nshaka rero kubabwira ni iyerekwa naraye ngize uyu mugoroba. Naraye mbonye marayika w'Imana amagaze uruhande. Ubwo yari amagaze uruhande yahise ambaza ati, mbese wari uzi ikintu kimaze guheza imigisha ya benshi, ku buryo abantu basenze ariko imigisha yabo ikaba yaraheze burundu bakaba batakibona? Ndangije ndavuga nti ntacyo nzi, ni wowe waba ukizi wamfasha ukambwira, nk'uko Ezekiyeli we ubwe yavuze ati, mwami ni wowe ubizi. Ubwo nari maze noneho kuvuga ati ntabyo nzi, arangije anyereka ibintu byinshi cyane biri kubera muri ino si, ariko anyereka ikintu cy'umwihariko gitumye urubyiruko rutinda mu miruho, gitumye abapapa batinda mu miruho, gitumye abamama batinda mu miruho, bagakora ariko ntagire ikintu babona, bagashaka ariko bakaburirwa, bagashaka iby'igiciro cyinshi babyiruka inyuma, n'abagize ngo barabibonye byarangiza bikabacika. Naje kubona marayika w'Imana ambwira ati, kimwe mu bintu bitumye abantu basubira inyuma ndetse nta kintu bageraho n'imigisha yabo ikaba yarafunzwe, ni ikintu cyitwa ubusambanyi. Yanyeretse umwanzi Satani yarateje umwuka w'ubusambanyi uteye ubwoba cyane. Arambwira ati, iki kintu cyitwa ubusambanyi ni ikintu iyo umuntu agikoze gihita kibloka imigisha ye yari igiye kuza. Arambwira ati, nsabe abantu kuba bareka iki kintu, birinde iki kintu ku rwego rwo hejuru, kuko nicyo kintu Satani yamanukiyemo mu buryo bukomeye cyane. Yaba abapapa ntikibatinya, yaba abamama ntikibatinya, yaba abasore icyo cyo n'umwihariko, yaba urubyiruko muri rusange. Ni ibintu bidasanzwe cyane Satani yabashije gukoresha kugira ngo abashe gutwara imigisha yabo, abashe gufata imigisha yabo ntagire ikintu bazigira bageraho. Rero ubwo busambanyi ntabwo ari ugusambana gusa, nabyo uretse ko birimo nabyo ni nacyo kintu nyamukuru, ariko ikindi kintu, abantu bari kwambara ubusa mu buryo bukabije, amarari akiyongera mu bantu, ugasanga biteje ikintu cyitwa irari ku rwego rwo hejuru, abantu bakananirwa kwifata, ahubwo ugasanga abantu barabishigukiye. Ari muri kumva ngo abantu bari gusambana bamwe bakanabipfiramo, ni uwo mwuka Satani yateje mu bantu uri kwica abantu cyane, abandi ukabatwara umugisha ntibagire ikintu bageraho. Ndagira ngo mbasabe icyo kintu mutangire mwirinde. Abantu bari bacyadukiriye, mureke, nubwo benshi mu isi babikora mukabona ntacyo babaye, ariko ndagira ngo mbinginge, ntabwo ari bo bafite umugisha, ahubwo umugisha ufitwe n'abana b'Imana. Mu gihe uwo mugisha ufitwe n'abana b'Imana, ntabwo uzaza gutwara umugisha w'abana b'Imana, ntabwo azareba ku bisi, ahubwo azatwara ku bitwa izina ry'Uwiteka Imana. Kuko ndabona benshi biganye, bagiye bagendera mu kigare gusa, biganye abajya muri izo ngeso. Ariko ndagira ngo mbabwire nimuhagarike ibyo bintu, kuko Satani abikoreyemo kugira ngo abagire indushyi, kugira ngo abagire abarwayi bahora kwa muganga, kugira ngo abarembeshe. Akoreye mu irari ku rwego rwo hejuru, ku buryo uzajya uhura n'umuntu ukamuyoberwa yari umuntu muzima, nurangiza ubone yarasuherewe, ubone yakubiswe, kugeza abantu bazagenda batangira bavuga bati, ati abantu bakorera Imana ni abantu bakubiswe gusa, baburire
bagirira Imana icyizere kubera icyo cyaha gusa cyaburutse imigisha yabo barembe, kuko abakera babashaga kwifata, Uwiteka Imana akabasha kumanura imigisha, akabasha kubaganiriza. Ariko ndagira ngo mbabwire yuko iki cyaha gitumye imigisha y'abantu benshi cyane iburokwa. ndagira ngo mbasabe, irafunzwe, cyangwa se mu kinyarwanda cyiza ni uko imigisha y'abantu ifunzwe. niyo mpamvu ngira ngo mbasabe muhagarike ibyo bintu. n'uwari ufite gahunda mbi cyane yo kujya muri ibyo bintu nahagarike, narekere aho ngaho, nareke kwiruka muri ibyo bintu, kuko bitumye imigisha y'abantu benshi cyane ifatirwa mu kirere. ni ikirere cy'ahantu hari umwijima uteye ubwoba cyane. Satani yo agiye ayitangirira, uragikora gusa, ni ibintu biri sistematike, uragikora nuko ubutumwa gusa bwonyine bujya mu kirere bukaburoka iyo migisha. ndagira ngo mbasabe bana b'Imana, hari imigisha y'abantu benshi ifungiranywa ahantu kubera ibyo byaha, kubera amarari, kubera ibyo bibazo. ndagira ngo ngusabe uhagarike icyo kintu, kuko Uwiteka Imana yambwiye ngo mbasabe nimutabihagarika ni byinshi cyane Satani yiteguye gukorera muri icyo kintu. abafatiye mu irari, abafatiye muri ibyo bintu. ndagira ngo mbasabe muhagarike icyo kintu, ni ku Mwuka w'Imana yambwiye. njyewe ubwanjye yansanze arambwira ati Yive we, mbabarira ubabwire bahagarike ibyo bintu, kuko imigisha n'abagabiye bazi yuko ari ikibazo cy'uko ndi Imana ivuga ntisoze, ariko sindi Imana ivuga ngo nuko inanirwe gusohoza. nuko rero ndagusabye ubabuze, nurangiza ubabwire, ubaburire, ubagire inama ifatika cyane. rero ndagira ngo mbabwire bene data, ndetse n'abandi bose mushaka kujya ku iterambere rifatika, n'abandi bose mushaka kuzagira ikintu mugeraho. abagabo benshi ingo zabo zigiye mu bukene cyane kubera icyo cyaha cy'irari, kubera icyo cyaha cy'ubusambanyi. ingo nyinshi zisubiye inyuma, abantu benshi bageze aho batangira gusabiriza, abandi bageze aho batangira kuva mu mazu birukanwa, abandi bageze aho bananirwa kuba bakwigura n'ikiro cy'umunyu. ariko ndagira ngo mbasabe muhagarike icyo cyaha, kuko icyo cyaha kiburotse imigisha myinshi cyane, gihagaritse imigisha myinshi. urabona umuntu aratambuka yambara ipantaro ukamutinzaho amaso, aratambuka yambaye za menure, ni menure ukamuhezaho amaso. ariko ndagira ngo nkubwire ngo hagarika icyo kintu cy'amarari, icyo kintu cy'ubusambanyi. rero nicyo Mwuka wera w'Imana yari yambwiye, nicyo yamishuriye, nicyo yakanguriye abantu b'Uwiteka kugira ngo bakirinde. yemwe bashumba mubyirinde, abaririmbyi, abavugabutumwa, ndetse n'abandi bose bashaka kugira ikintu bageraho mu ngo zabo. icyo kintu nimugihagarike burundu, kuko abagore benshi batumye ingo zabo zidatera imbere, abagabo batumye ingo zabo zidatera imbere, urubyiruko rugiye kudusaziraho nta n'ikintu rwigejejeho. ariko ndagira ngo mbinginge, stop, muhagarike icyo kintu cyitwa ubusambanyi ku buzima bwanyu, mufunge izo nzira, mwikwita ku byo muri kubona, ahubwo mutumbire Yesu, narangiza abagirire neza. mureke dusenga Imana, dusenga Imana aca uwo mwuka ku bantu be, ndetse abashyigikire muri byose, kugira ngo ibyo bintu bihagarare mu izina rya Yesu. iryo ni ryo yerekwa yari yanyeretse. mukomeze mudukurikirane no kuri TV yacu yitwa Rio Jesus TV MY. reka dusenge Uwiteka Imana akomeze abane natwe, muzajya mukomeza kudukurikirana amayerekwa yose, kuko Uwiteka Imana adusura akatubwira icyo tubabwira. nta kintu dushobora kubabwira Uwiteka atakitubwiye. ariko ndagira ngo mbabwire yuko icyo kintu by'umwihariko mukwiye guhita mugihagarika uyu munsi wa none, kuri iyi tariki, aho ubyumviye aka kanya ka none, aya masaha, uyu munota. hagarika icyo kintu mu izina rya Yesu. reka dusabe Mwuka wera w'Imana aza dushyigikire kandi abane natwe. Data wa twese, Mana nyirimbaraga, Mana isumba byose, ndahamagara ubwiza bwawe. hari benshi data bayobye cyane bajya muri ibyo byaha, abandi bakomeza kugaragara yuko ari bamfura nzima, ariko bakajya muri ibyo byaha bwishwa. ndahagarika uwo mwuka w'umwijima wafashe runaka, mpagaritse uyu mwuka wafashe abagabo, mpagaritse uyu mwuka wafashe
wafasha abasore, mpagaritse uyu mwuka wafasha abagore. Imbaraga z'Imana zirwanira urubyiruko, bo ntibabyishoboza ariko umwuka wera w'Imana yabibashoboza. Bibiliya ikambwira ngo natwe kera twari babi, twari abo kugirwa umujinya nk'abandi bose, ariko none turi abana b'Imana. Ndagushima ko ndi umwana wawe Kristo. None ndaguhamagaye mu mbaraga z'umwuka wera, shyigikira aba bantu kandi ubafashe bagere ku cyo bagambiriyeho, kuko benshi inzira zabo zifunzwe nuko bagiye mu bibi, zifunzwe nuko Satani abarangaje gato, arangije abahereza imitsima, bacumujwe n'imitsima. Ndakwinginze ngo barengere n'abatejwe ibyago n'iki kigeso, mu izina rya Yesu nkujeho ibyo byago, ndetse n'abandi bose imbaraga z'umwuka wera zibasange zibashyigikire, kuko benshi barwaye toroma, abandi ndabona biyahura kubera iki cyaha, ariko izo mbaraga nazirukanye ku buzima bwabo. Reka bashyirwe mu murongo wa Kristo Yesu, nk'uko n'abandi bose wabatabaye bari bapfuye ariko bakaba bari mu murongo. Urakoze Yesu, ni wowe munyembaraga, ijuru ryawe ridukingurikire muri byose, icyubahiro kibi cyawe. Ijambo ry'Imana mu itangiriro riratubwira mu mategeko ya Mose yari yazaniye abigishwa cyose Abisirayeli ngo ntugasambane. Ndagusabye ngo icyo kintu gihagarike, imbaraga z'Imana zibane nawe kandi zigushyigikire. Rero tuzakomeza kubafasha gusenga, ariko nawe gira uruhare mu byo ukora. Wihamagara Satani kandi wamwumvise icyo ari guheraho, wihamagara Satani kandi wabonye ubugome bwe, nta cyiza cye gusubira muri Egiputa. Hagarika uyu munsi wa none, kuko Uwiteka Imana arifuza kukugira neza, ariko icyo kintu cyablokaga imigisha y'Imana uyu munsi wa none ndavuze ngo gihagarike. Ndavuze ngo gihagarike. Ni imyuka mibi izahera ko ntigutere, niyo imbaraga za Satani zizahera ko ntizongere kugutere, niho uburwayi buzahera ko ntibwongere kugutere. Imbaraga z'Imana zije kubana n'abantu bashaka kubana nayo. Ntabwo umwuka w'Imana azahora arwanya n'abantu, ahubwo umwuka w'Imana agiye gukorana n'abantu be, abamenyeshe buri kimwe cyose, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira ngo nta kizaba namenyesheje intore zanjye. Niko umwami Yesu yabwiye, nta kizongera kuba atamenyesheje intore ze. Niyo mpamvu yamenyesheje ibi bintu kugira ngo nze mbabwire. None ndagusabye kubw'imbaraga z'Imana, hagarika iki kintu, kuko Uwiteka Imana yiteguye kukurengera. Badamu, muhagarike iki kintu, ingo zanyu zikomere. Bagabo, hagarika iki kintu. Aho waba uri hose kizagira ingaruka ku buzima bwawe nukomeza kugikora. Kizakomeza kibloke imigisha yawe, kuko uba warabaye umwe n'uwo muryango wawe. Kizakomeza kibloke iyo migisha yose, kuko muri umwe. Ndakwinginze guhagarika iki kintu, nibwo uzabasha kujya ku iterambere, nibwo uzabasha kwiyubakira, nibwo uzabasha kwitungira ikintu, uzagera kure cyane. Benshi amaviza yabo yafashwe na Satani n'abadayimoni. Nabonaga ibiganza by'abadayimoni biyafata, bifata ibyiza byanyu, bifata amazu yanyu, bifata amamodoka Imana yabasezeranyije, bifata amafaranga Imana yabasezeranyije, kubera icyo kintu. Ariko ndabasabye, nimureka icyo kintu, Imana irabagarurira ibyo bintu byanyu, kandi Imana irabarwanirira. Kuko Daniyeli ubwo yari ari mu rwobo yasenze iminsi 21, ariko umwanzi yari yafashe ibisubizo bye. Marayika w'Uwiteka Imana aramanuka aramurwanirira, arangije abohoza ibye. Uyu munsi wa none marayika w'Imana abohoza ibintu byawe, narangiza kurwanirire. Nakomeze kwemera yuko ukomeza uba mu gahinda, nakomeze kwemera yuko ukomeza uba mu gihirahiro, wibaza ngo ese Imana irakora. Bishobora kuba byaratewe n'icyaha wakoze. Uyu munsi wa none stop, emera wihane, kuko Uwiteka Imana yiteguye kukurengera, yiteguye kubana nawe. Ihane, kuko icyo cyaha kiri gutuma amaraso ya Yesu yihakana, kiri gutuma bigaragara yuko imbaraga z'Imana wagaragaje yuko nta kintu zimaze, kuko wihakanye Yesu. Yesu yigeze kuvuga ngo uzanyihakanira imbere y'abana b'abantu, ngo nanjye nzamwihakanira imbere ya Data. Niyo mpamvu mwihakanye Imana mu byaha, mwihakanye Kristo mu byaha. Ariko ndagira ngo mbasabe, mwongere mwemeze imbere y'abadayimoni yuko Yesu ari umwami wanyu. Mureke ibyaha, mugendere kure y'ibyaha, muziruke icyaha n'igisa nacyo, by'umwihariko icyaha cy'ubusambanyi kiburotse imigisha yanyu. Yesu abaho umugisha. Ndabakunda cyane mu izina rya Yesu, amen.
urasenga usoreza abantu warangiza akaba ari bwo ufasha ukabwiriza.